inshuti bakunzi ba televiziyo Rwanda by'umwihariko bakunzi b'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi. Tubahaye ikaze kuri uyu munsi tutaravuga byinshi abenshi bahita babona ibigori. Ariko ahanini si byo tugiye kwibandaho nk'ibigori cyangwa ubuhinzi bwabyo. Gusarura bidakozwe neza bishobora gutuma umuhinzi ahomba. Ndetse n'umusaruro yiteza akaba yawuburiramo cyangwa na wa musaruro abonye akawubona utujuje ubuziranenge. Ese Aflatoxin urayizi yabigaragazwa n'iki? Niki umuhinzi yitwararika kugira ngo ayirinde? Ese mu gihe yabonetse umuhinzi akora iki? Kuri uyu munsi rero turaganira ku gusarura. Umuhinzi agomba gusarura n'iki agomba kwitwararika? N'iki atagomba gukora mu gihe ari gusarura? Ese ugitekereza yuko ushobora guhura n'igihombo, igihombo kidaturutse mu murima, ahubwo giturutse ku buryo witaye ku musaruro? Ushobora guhinga ugakoresha imbaraga, ugakoresha amafumbire ndetse n'umusaruro ukaboneka. Ariko mu gihe utitaye neza kuri wa musaruro wawe ngo ukurikirane umunsi ku munsi, nabyo bishobora gutera igihombo. Ibyo byose ndetse n'ibindi bibaza nibyo tugiye kwigira hamwe ku kiganiro cy'uyu munsi. Ikiganiro cyo ni Tera Intambwe Muhinzi. Tubahaye ikaze. Twese hamwe kugera muri iki gihe umuntu ashobora gukomeza akavuga ati umwaka mushya cyangwa biracyakomeza, ntago ukwezi kwa mbere kurarangira, ubunani turacyaburimo n'ukwa kabiri buriya mu ntangiriro umuntu yawe. Yego rwose. Umuhinzi kuri ubu wahinze ibigori? Yego nahinze ibigori. Kuri ubu ngubu ukaba urimo abantu bose uvuga ati witeguye umusaruro? Nanjye rwose niteguye umusaruro, ni mwiza, urabona kuri ibigori bihari nta kibazo. Use ujye utekereza ku kintu cyo gusarura ko ushobora kuvuga ugashora izo mbaraga ukagira gute, ariko gusarura bikaba wahahombera? Barabitwigishije, bagoronome barabitwigishije, barabiduhuguye, cyane cyane iyo usaruye nabi. Gusarura nabi ni bimwe bishobora kuduhombya, ariko twarabyize ku buryo ubu ngubu twabifashe rwose, ku buryo nta bihombo twiteguye. Yego. Muri uko kubimenya no kugira gute witeguye ute rero? Ubu ngubu urabona ko ibigori bigeze mu gihe cyo kwera, bishigaje ukwezi kumwe ngo kugira ngo tubisarure. Ubu rero nta kindi ni ukugura amashitingi. Amafaranga y'amashitingi yashyize ku ruhande cyangwa iminsi mikuru yose yajyanye? Amafaranga ubu ngubu turimo turayegeranya, ukwezi kuzajya kurangira twayabonye. Dukomeho n'andi mashitingi twari dusanzwe dufite makeya, ariko ubu dufite umusaruro mwinshi, tuzakira n'amashitingi nyine yisumbuyeho. Gusarura uretse kuba umuntu yategura amashitingi, ni iki kindi witeguye? Muzabikora mute? Gusarura batubwiye ko tuzabihwanyuriza hejuru, ntabwo tuzabitema, kuko iyo tubitemye imiswa ibijyamo ikaba yabishwanyaguza mu mwanya tuba tutarabivana mu murima ngo tubigeze kuri site, hanyuma tubihanyurize hejuru, tubizane tubishyire nyine kuri site ahantu twateganije tugomba kubishyira. Ku kijyanye n'ubwanikiro, ubwanikiro bufite mu rugo cyangwa? Oya, twebwe ukuntu dukora tubishyira hamwe nka koperative, tubishyira hamwe noneho buri muntu agacunga umusaruro we. Ni ukuvuga ngo tuba dufite site ahantu hamwe, tubirunda tukabyanika, tukabyanura umunsi ku munsi, tukabyitaho tukanabirarira. Ku kintu cyo kuvuga ngo kwita ku gihe cyo gusarura cyane, uretse kuba wumva ngo nini bagomba barabafashije bageze gute, ariko wumva akamaro kabyo se ubundi? Gusarura akamaro kabyo kubyitaho gusarura. Batubwiye ko hari igihe hazamo uruhumbu, uburwayi bw'uruhumbu. Icyo rero akaba ari nicyo kintu dukunda kurwanaho cyane, turwanya cyane, kubera ko n'abarwiyemezamirimo abashoramari iyo baje kubigura bareba ubuziranenge bwabyo. Ubu rero rwose icyo ni ikintu tugomba kwitaho cyane, kugira ngo iyo ndwara itazabyataka noneho tukaba twabura isuku. Abenshi bashobora kumbona gutya, ndetse bamwe bambona batambona neza, bakagira ngo wenda ndi gukina ya mikino y'abana ya saa. Icyo mubona hano ni ubwiza bw'umusaruro. Umuhinzi yayitaye ku murima we kuva agitangira, uburyo ibigori mubona bimeze neza. Ariko ibyo byose n'izo mbaraga aba yarakoresheje, nk'uko twabibonye, zishobora kumubera impfabusa mu gihe atakurikiranye neza umurima we, ndetse na cya gihe cyo gusarura. Wa musaruro yitegaga hano akaba yawuburira mu gihe cyo gusarura. Ese ba agronome cyangwa abafashamyumvire bo bafasha icyo abahinzi mu kugira ngo bitegure neza igikorwa cyo gusarura? Babasobanurira iki? Ese ni ibihe bintu ubundi umuhinzi agomba kwitwararika mu gihe cyo gusarura? Ni ibiki agomba kuba afite? Ni wowe uburyo agomba gukoresha kugira ngo yitegure neza gusarura? Wa musaruro we nk'uko twabibonye ni umusaruro mwiza kugira ngo utahangirikira. Ni ibiki bagomba kwifashisha? Ni ibiki batagomba kubura? Ibyo byose ni byo tukomeza tuganira hamwe. Ikiganiro cyo kiracyari Tera Intambwe Muhinzi.
mu gusarura cyane cyane ibigori umuhinzi yibanda ku kinyi cyakwe kwitwararika. Okay, murakoze cyane. Urebye n'ubundi nkuko bivuze umuhinzi ahinze neza nkuko twahoze tubireba agakoresha technique zose zisabwa n'amabwiriza y'ubuhinzi adasaruye neza n'ubundi yaba ari mu gihombo. Gusarura rero ni igice kigomba kwitabwaho kugira ngo wa musaruro umuhinzi yarategereje awubone ari mwiza ufite ubuziranenge. Rero ibigori bigeze ngiye cyo gusarurwa ni ngombwa ko umuhinzi asarura ikigori cyiza cyumye neza ku buryo kidashobora kugira ibibazo byo kubora ndetse ngo kiba cyakangirika mu gihe ari gusarura. Ura musaruro watakara umuhinzi abigizemo uruhare ni igihombo dukumira hakiri kare. Mu buryo bwo kwitegura gusarura umuhinzi agomba kureba ko umurima we ibigori bye byeze neza. Ikigori cyeze neza ari imenyetso bigaragaza ko ibigori byeze neza. Icyagi kigori kitagifite amababi mabisi ndetse n'ihundo riba ritakivoma amazi riracurama rikareba hasi. Icyo gihe bigaragaza ko cya kigori kigeze igihe cyo gutangira kuma. Iyo curama kikareba hasi ni ikigori. Ikigori kiriho kira kizasarurwa. Iyo kirebye hasi bigaragara ko icyo kigori cyumye kitagikomeje kuvoma amazi cyangwa se intunga gihingwa. Rero tukaba dukangura abahinzi ko bagomba gutegereza ibigori bikuma neza kigacurama kikareba hasi bigaragara ko cya giti cyacyo cyashizemo amazi. Umuhinzi rero abasabwa kubyanika neza bigashiramo amazi aribyo bita ubuhehere bukagabanyuka. Rero hari uburyo bwo kubyanika umuhinzi abasabwa kuba afite nk'ihema akabyanika neza akabisarura ku ihema yakabiza kubyanika ku ihema cyangwa se mu buryo bugezweho abahinzi cyane cyane bari mu makoperative baba bafite ubwanikiro babyanikamo bikuma neza ku kigero nyacyo aho bidashobora kuba byabikibitse bwa buhehere ane bwo buteza kubora cyangwa se bigateza uruhumbu cyane cyane ko byagaragaye ko rwa ruhumbu ruteza indwara. Uruhumbu rurimo uburozi bita aflatoxin burero kugira ngo twirinde ko umusaruro wacu wajya mu ruhumbu ni ngombwa ko umuhinzi agira umusaruro wumye neza w'ibigori. Kumisha rero niyo ngingo ya mbere umuhinzi agomba kureba ko ibigori byo bigomba kuma bikaba bitarimo ubuhehere. Umuhinzi wamaze gusarura ibigori ubwanikiro bugomba kuba bumeze gute? Okay, urakoze cyane. Ubwanikiro dushobora kuvuga mu gatekereza ko hari ari ibintu bikomeye cyane. Umuhinzi ubwiwe ahantu hose ashobora gutegura akashyira ibigori bitabasha guhura n'imbeho cyangwa n'amazi cyangwa n'imvura aho hantu twahita ubwanikiro. Kuko hari n'uburyo umuhinzi ashobora gukoresha nka shitingi akayubaka agasakara agashyiraho imitambiko ibigori bye akabishyiraho bicuramye. Iyo bicuramye ni ukugira ngo atazagira imvura igwa ikamanukira ahandi mu ntete zikaba zabura. Rero ashyira ibigori bicuramye ku mitambiko ariho hose. Ariko noneho hari uburyo bugezweho bw'ubwanikiro nk'uko twabwiye buba ari ubwanikiro bubakisha nk'amabati hejuru haba ari amabati ku buryo imvura itabasha kunyagira umusaruro w'umuhinzi ndetse no ku mpande ariko noneho bubasha kuba bwarekura ubukonje bukavamo. Icyo gihe rero ibigori babishyira ku mitambiko kandi bikajya bicurana abenshi babyita gusharika. Ari naho ushobora gusanga nta bwanikiro umuhinzi yabona ariko yabasha kwiyubakira nk'ibiti yubaka ibiti akabitambika imitambiko agashyiraho imitambiko akazana umusaruro wiwe akagenda apfundika ibigori agenda apfundika agacurika ya mahundo ye acuritse hasi kugira ngo yarinde ko niba ari imvura yagwa imutunguye yakinjiramo. Icyo gihe nabyo byagiye bigaragara yuko bitanga ibigori byiza byumye neza kuruta ko yabijyana akabirunda hasi ku mufuka cyangwa se mu nzu ashobora kugenda akabirunda mu nzu yibwira ko byumye neza. Ariko iyo bicuramye ku mitambiko nabwo bitakaza ya mazi twabonye ajya agira uruhare runini cyane mu kwangiza umusaruro kuko ibigori biba bigifite ubuhehere buri hejuru. Ku bahinzi cyane cyane abagoronome ni iki mubwira abahinzi cyane muri iki gihe twitegura cyo gusarura? Icyo tubabwira cyane kwitegura gusarura ni ugutegura uburyo ki azafata neza wa musaruro we. Ni ukuvuga ngo nk'uko twabibonye ashobora guhinga n'ibyo ariko wa musaruro nawe wanura nabi uzangirika nawe ugeza ku isoko bawugaye ndetse nawe nawe urya warangiritse ube wamutera indwara. Turababwira ngo mutangire mutegure ibikoresho byo gusaruriraho. Hari amashitingi nk'uko twabibonye, hari imifuka, hari amahema ndetse n'imifuka myiza mu gihe byizaba bimaze kuma. Ndetse ababasha kwishyiramo cyangwa se abo dukangura kujya mu makoperative tubabwira ko bakwiye kureba uburyo bategura ubwanikiro hakiri kare. Ngira ngo ubwanikiro nibwo turi kugenda tugarukaho ndetse na Leta iri kubishyiramo imbaraga ikagenda ifasha amakoperative ahinga ibigori kuba yagira ubwanikiro bugezweho bubafasha gufata neza wa musaruro. Inama twagira abahinzi cyane cyane muri iki bitegura gusarura cyangwa se igihe cyose baba bitegura gusarura ibigori ni kuko ari byo twakomeje kwibandaho ni ngombwa ko bategura ibikoresho byo gusarura.
ibikoresho byo gusaruriraho rero ni mucyaje kugira ngo umusaruro wabo utazagira uhurira n'ubuhere bwinshi ushobora kwangiza wa musaruro wabo muri byo bikoresho rero tujya tubakangura kugura amashitingi ku gihe kuko ari igihe bakenera kuyashaka ya mashitingi atari kuboneka neza akabagira umusaruro wabo wakangirika rero iyo amashitingi yamaze kuboneka bashobora kwifashisha mu gukora ubwanikiro bwubatse haba ari mu mago yabo cyangwa se ahabegereye bahurira ari benshi ndetse no gutwikira umusaruro mu gihe imvura yaba ibatunguye cyangwa se imvura iguye mu buryo butunguranye ndumva rero nibakomeza kubyitegura gutyo tugafata neza umusaruro wacu uzagira ku isoko ari mwiza kandi ushakirwa kuko bavuga ko akeza kegura murakoze. Nk'abagoronome dufatanyije na koperative abahinzi amabwiriza yose twabahaye bayagendeyeho kugira ngo umusaruro mubona muri kino gishanga uboneke. Yego. Uratubwiye ati amabwiriza twabahaye n'ubujyanama bwose twabahaye babugendeyeho ndetse n'umusaruro kugira uboneke kandi koko waranabonetse. Ariko mu gihe cy'umusaruro nk'uko tubizi hari uburwayi bukunda gushobora kujya kwataka ibigori byacu cyangwa umusaruro wacu. Ntabwo ari ibigori gusa ni ibinyampeke muri rusange ariko by'umwihariko kuko turi kwibanda ku bigori. Indwara niba nabyita nk'indwara y'uruhumbu cyangwa aflatoxin abahinzi baba bayifiteho amakuru abahinzi dukorana nawe muri kino gishanga indwara ya aflatoxin bayifiteho amakuru yego twababwiye ko aflatoxin ari indwara ubundi aflatoxin ni uburozi bukomoka ku dukoko kuduhumyo dusanzwe twibera mu butaka utwo duhumyo rero dushobora kororokera ku musaruro nk'uko warubimbajije ku bijyanye n'ibinyampeke umusaruro w'ibigori ariko umusaruro w'ibigori utafashwe neza akari muri urwo rwego rero twarabasobanuriye turabahugura mu rwego kugira ngo bafate umusaruro wabo neza. Yego. Hari abahinzi benshi bashobora kuba badafite ayo makuru cyangwa n'uyafite ariko yumva ari ibintu ntacyo bimubwiye ubundi aflatoxin cyangwa rwa ruhumbu birangwa n'iki biterwa n'iki muhinzi abyirinda ate? Umuhinzi mu rwego rwo kugira ngo yirinde aflatoxin agomba mbere na mbere gusarura ibigori byeze neza kugira ngo umenye neza ko ikigori cyeze kiracurama uvuga ngo ikigori cyari gihagaze kikagira gute kigacurama icyo gihe umuhinzi ikigori aragisarura mu gusarura ibyo bigori umuhinzi agomba kusarura ibigori abivana mu murima abizana ku mahangari yabugenewe nk'uko mubibonana amahangari arahari akirinda yuko ibigori bishyira hasi ku itaka cyangwa n'ahandi hose hari indi myanda yindi yatuma ikigori intete y'ikigori cyangwa intete muri rusange zihura n'ubutaka kuko ubutaka nk'uko twabivuze kuri ya ndwara aflatoxin ni abarimo duhumye turaduhumye dushobora kuba twatuma ikigori gihura n'ubwo burozi bwa aflatoxin uburwayi. Ikindi cya kabiri umuhinzi kugira ngo yirinde iriya ndwara ibigori nta kubyanika hasi ku butaka cyangwa se ngo abinyagise mu kwirinda wavuze ko umuhinzi agomba kwita cyane ku kurinda umusaruro we uburyo awanura aho yanurira aho yanikira asarurira ashyira ku mashitingi agira ati agaba yakwanika neza mu buryo bugezweho cyangwa mu bwanikiro ubundi uburyo bwiza bwo kwanika ibigori ni ubuhe buryo bwiza kugira ngo yirinde bwa burozi ubundi uburyo bwiza bwo kwanika ibigori buhera nyirizina mu murima w'umuhinzi umuhinzi agomba gusarura ikigori cyeze neza nk'uko nabibabwiye agatema ibigori bye akabishishura nk'uko hano kuri no hangari tubyita cyangwa muri kino gishanga akabizana kuri hangari abafite amashitingi akabimenaho yamara kubimenaho akabitonora mu rwego rwo kugira ngo abisharike muri hangari kandi umwago ibyo bigori yasaruye mu gishanga muri wa murima we agomba kubisharika uwo munsi akenshi mu rwego rwo kugira ngo twirinde kuba
rwa mbese icyo nakwita nk'ubuhehere bwinjiye muri rwa muri bya bigoro muri wa musaruro nkuko nababwiye ko biterwa n'uduhumi uburyo bwiza rero bwo kubika ibigori iyo abahinzi bamaze kuvungura ibigori bamaze no kubipimisha nk'abagoronome tubahaye kubipimisha iki umuntu ashobora kudukurikira avuga ati se ibigori babipima iki barapima uburwayi cyaravuga ni ibiro bapima iki ibigori rero mbere y'uko bijya muri stock cyangwa mbere y'uko bijya mu buhunikiro umuhinzi apimisha ibijyanye n'ubuhehere buri mu bigori ibyo bikorwa nabande bikorwa n'abagoronome kuri buri hangari yose haba hari umugoronome ugomba kumenya ubuhehere buri mu bigori bigiye kubikwa mu buhunikiro umuhinzi ntabwo ashobora kuzana ibigori bifitemo amabara ngo umugoronome ujyane ibigori mu buhunikiro abyakire ikindi nuko ibigori bijya mu buhunikiro bigomba kuba nta byonyi birimo cyangwa utundi dusimba turadusimba ubona nk'imungu ntabwo wafata umusaruro urimo imungu ngo ujyane mu buhunikiro Aflatoxin ni uburozi bwibasira cyane cyane ibinyampeke Aflatoxin mu Kinyarwanda twayita nk'uruhumbu ni uruhumbu rukaba rwibasira ibinyampeke cyane cyane ukunda kwibasira ibigori ariko uru ruhumbu cyangwa uburwayi ni uburwayi bushobora kwirindwa cyangwa umuhinzi akaba yanarwanya ubwe kuko ahanini bituruka ku kutita ku musaruro neza cyangwa kutita ku musaruro bihagije igihe umuhinzi yakurikiranye umusaruro umunsi ku munsi akawukurikirana mu gihe cyo kwanika akurikirana neza ahantu umusaruro we wanitse n'uburyo ubitswe ishobora kudufasha mu kurinda uburozi cyangwa uburwayi bwa Aflatoxin ese abahinzi baba bafite amakuru kuri ubu burozi cyangwa ubu burwayi ese n'abayafite bakora iki bita bate ku musaruro kugira ngo umusaruro wabo ugere ku isoko wujuje ubuziranenge kugira ngo birinde bwa burozi bushobora kwataka wa musaruro wabo ese abahinzi birinda bate ubwo burozi bwa Aflatoxin kugira ngo umusaruro wacu tubone koko ufite bwa buziranenge twifuza bawukurikirana bate umunsi ku munsi ese abagoronome bakorana n'abahinzi bo bagira izihe nama abahinzi kugira ngo twirinde rwa ruhumbu cyangwa Aflatoxin ishobora kwataka umusaruro wacu kuganira ku buhinzi bw'ibigori ariko cyane cyane twibanda ku burwayi bw'uruhumbu ubwo burwayi urabuzi cyangwa ubwo burozi bwataka ibinyampeke bo ibigori iyo utabyanitse neza birafatana iyo bifatanye biragenda bigafatana bigahinda kumweru noneho urwo rubumbu rero ntabwo rubasha kuvamo ruba rwandije bya bigori kandi ibyo bigori byamaze kujyamo uruhumbu birangiza ku mubiri w'umuntu ubwo rero bisaba ko ibigori tubyitaho tukabyanika tukimara kubihungura tubyanikira igihe tukabyanika ku mashitingi afite isuku tukabicunga tukaba tubikorakora ku buryo bidahura n'amazi igihe cya saa kumi tukabyanura tukabisubiza mu mifuka tugatereka ahantu hejuru hatari hasi kugira ngo bidahura n'ubukonje bwo hasi bikazamuka hejuru mu bigori ariko se koko uretse kuvuga ati ni bya yindi ati ni gahunda za leta bamwe wenda ntibabyumve ubona koko urwo ruhumbu rushobora kugira ingaruka ku musaruro rurayigira ingaruka ni nk'izihe urabona iyo koperative yagize igihombo cyo guhumbyisha ibigori bikazamo uruhumbu umusaruro wabo kuko koperative ifite ahantu iwugemura iyo uhagemuye barabyanga iyo babyanze wa musaruro bawushyira uba ari ngombwa ko ujya ahantu ugatwikwa ba bahinzi barahomba na ya koperative igahomba ubwo rero twebwe nk'abantu twabaye intangarugero muri bumwe bugamije iterambere icyo kintu turakirinda ko dufite abayobozi bazima mukirinda mutese tukirinda dufata umusaruro neza tukabisarura byumye tukabihungurira igihe tukabyanikira igihe tukabyanura tubitereka ku mifuka biba ari ngombwa ko iyo twasaruye hano dushyiramo ibintu by'amatafari duterekaho imifuka cyangwa imbaho kugira ngo ya mifuka itaza guterekwa hasi igahura n'ubukonje bwo hasi mu gitondo ibigori bikabyuka byagize ikibazo
gusarura mwitwaye iki kugira ngo wa musaruro ubufite buziranenge koko ubuziranenge cyambere tureba ko ikigori kimeze neza noneho twamure kubisarura tukabisharika hejuru kugira ngo bitazahura n'uruhumbu n'ubukonje kuko iyo bimaze kwegerana tumaze kubikata dukoresha uko shuhe tukabisharika kugira ngo bitatinda hasi bikazazamo ubushyuhe bikazana uruhumbu uruhumbu cyane cyane nacyo turikuganira uruhumbu cyane cyane ruzamo nuko ibigori byatinze hasi bizana ubushyuhe bikajyamo ubushishi ubushishi twajyaho ngaho uruhumbu hari icyo rutwaye ku bigori urabyonona urabyonona ntabwo bigira isura nziza ayo makuru murayafite yuko uruhumbu rwanyiza imyaka turabizi mu rurwanya mute mu rwirinda rurwanya cyambere nuko dushyira ibigori ku murongo tukabisharika bitaratinda hasi umaze kubitema iyo tumaze kubitema nuko ngo turabitunganya neza tukabishyira hejuru iyo tumaze kubishyira hejuru ubwo twirinda ko hazagira nk'amashaha ajyaho cyangwa ikindi kintu gishobora kuzanamo ubukonje tukabitegereza ko bizuma rero igihe cyo twamara kubyanika bakazatubwira bati ibigori birumye ni musaruro ni muhungure soza rero ubutumwa ahanini ugira abahinzi nubuhe by'umwihariko abahinzi bahinzi ibihingwa bishobora kwatakwa n'uburozi bwa aflatoxin inama nabagira nuko umusaruro ugomba gufatwa neza twirinda yuko twahura n'indwara ya aflatoxin watekereza niba ibigori byawe warabihinze urabibagara wirinda indwara n'ibyonyi usarura umusaruro wawuzanye ugeza mu mahangari ukawugeza kuri stoke bakawanga kubera yuko ufitemo ikibazo cya aflatoxin impamvu nkomeza kuvuga kuri iki kibazo cya aflatoxin nuko aflatoxin nkuko nabwiye ko ari indwara iteza ibibazo bikomeye mu buzima bwa muntu busanzwe harimo nk'ibijyanye no kugwingira kw'abana cyangwa se gutakaza ubudahangarwa bw'umubiri hakazamo na kanseri y'umwijima ibyo byose bikurura bijyana ku rupfu ubwo rero nasaba abahinzi bose bahinga by'umwihariko ibigori gukurikiza amabwiriza aba koronome babaha mu rwego rwo kwirinda aflatoxin Siti bakunzi ba televiziyo Rwanda by'umwihariko mwe twabanye mu kiganiro cy'uyu munsi ndizera ntashidikanya ko cyaringira akamaro kuri uyu munsi twigiye hamwe ku gikorwa kibumbatiye ibindi byose mu buhinzi igikorwa cyo gusarura twabonye ko igikorwa cyo gusarura ari igikorwa cy'ingenzi kuko ari cyo kiduhereza umusaruro wa musaruro wose twaruhiye kuva mu gutegura dushyiramo ifumbire dukurikirana umunsi ku munsi umusaruro tubona ari uko tuvuye gusarura nyine twabonye ko umuhinzi agomba kwitegura agategura amahema ndetse n'ubwanikiro bwujuje ubuziranenge cyangwa ubwanikiro bwiza budafite aho buhurira n'ibitaka cyangwa n'ubukonje ndetse tukaba tubungutse n'ubumenyi bw'uburyo twarwanya aflatoxin cyangwa uruhumbu akaba ari uruhumbu rwataka umusaruro cyane cyane w'ibigori ariko ni mu binyampeke muri rusange twabonye uburyo twabonye ikibugaragaza twabonye ibyo dushobora kubyirinda ikiganiro cy'uyu munsi nicyo twaganiriye ku kwitegura gusarura kugira ngo tuzabone umusaruro wacu wujuje ubuziranenge ikiganiro cy'uyu munsi naho tugisoreje ariko sinasoza iki kiganiro ntakwibukije gukomeza kubahiriza amabwiriza duhabwa n'inzego zibishinzwe by'umwihariko ndavuga amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus ikiganiro ni Tera Intambwe Muhinzi naho ubutaha tuzahure bye bye